batangiye kwiyamatuniyamiriza Monisco na drone za. Turabiyamye, twongeye turabiyamye, tuzihagararaho, tuzirwanaho. Niyari bazazira sana. Simu yosanye si byakugara. Ibyo yavuze. Ariko rero reka tugaruke. Iyi drone bamwe bavuga yuko ari umuryango w'abibumbye. Ari umuryango w'abibumbye. Eh. Ariko nanone wajya kureba ukibase umuryango w'abibumbye wigeze ugura drone za CH4 z'abashinwa. Icyakabiri. Akavuga ngo bishoboka ko Congo ishobora kubijijisha kugira ngo igire amahirwe y'uko izo drone zitaraswa bakazishyiraho ibirango by'umuryango w'abibumbye. Ikindi cyongeraho iyi ngiyi bavuga ko yarashwe na koroneli rapide. Iyo zina naryo ririmo akantu. Rikavuga yuko ishobora kuba yararashwe yaraswa amababa akagwa igakomeza ikajya guhira ikavumu. Biravugwa. Reka nanone nongere nkwereke. Kuko hari abonye icyo gicucumuka. Reka nkwereke ikavumu. Ariko nanone bakavuga ngo ikavumu mba mvira yahiye. Ubwo harimo kwa terisa ngo igonga ikamyo. Uburyo drone technology zifite. Zihunga ikintu cyose. Biragoye kuba yagira ikintu igonga. Gusa nayibonye isa n'iyitaruye piste iri gucucumuka. Bigaragare yuko rero amahirwe menshi nuko ishobora kuko yarataye ibaba bakaba ari iriya bafite kuko baza kuba gifite cyose abakerekana ni bakwereka amafoto y'amababa kuruma ni ukuvuga ngo yataye ibaba rero ngo twavuga yuko koroneli rapide yataye ibaba yasigaranye ibaba rya drone iyi drone yataye ibaba izi nizo drone z'ubwoko bwa se urayibona uko imeze cyashikane ntabwo ari drone wavuga ko iri mwendere kuko izi drone zakoze akazi muri Tigray hakonje ikintu cyarasigwa za masisiyo ngiyo cyangwa za ruca urusimbizi kikamanuka mpaka kavumo kikajya ku biyonjo kidahiriye mu kirere urumva kidakaze ubwo of course yari gifite electronic intuza system zazo zigikora zikiri intact uko biri kose bavuga ko bayihushije uko biri kose biragaragara yuko ibaba bashobora kuba barasigaranye baze kuyizana ndakwereka ngerageze kureba guhuza amababa urabona buriya bubaba bw'inyuma icyo bumaze ni direction kugira ngo igire direction umuyaga utayijyana aho yerekeza ubwo biragaragara yuko ririya baba rishobora kuba ritaravuyeho cyangwa se iri baba rindi aya maremare ari agace akoreshwa for balance sibyo ni ukuvuga ngo rero yo no kugira ngo isustaining ntuza aerodynamics n'ibindi nk'ibyo ngibyo byararashwe kuko byaba ryararashwe ariko yamaze kurasa kuko rirashwe itararasa kuko byanze bikunze yari ifi cyangwa se ikaba yari yaje mu buryo bwo kuneka idafite amabombe kuko nayo yari kuyabajugunya kuko iramutse irashwe kuriya ikarashwa ibaba wenda rya hano hariho bombe yakaba bombe yarashwanyutse ikashwanyaguriza aho ngaho ibi ndakora analyse zanjye noneho niba ariko babikoze rero arabatera amasuko n'ibindi bintu kuraswa nizo ziri vulnerable cyane kuraswa kurusha izi ngizi batarazira sa wenda nuko nazo zidakunda ku ariko zirabazengereje urumva dukomeze ubwo rero ikigaragara reka dutumike gato turagaruka icyo nababwira ni kimwe nabanza asa nk'ushyiraho ifoto yayo none nze nkwereka ikigaragara iyi drone hari option ebyiri binyeretse n'ubushobozi bwayo bigaragara ko ushobora kuba ifite resistance iri hejuru cyane endurance yayo iri hejuru kakavidebura gafite iri gushya nakamuhaye okay ni ukuvuga ngo icyo tureba ni iki nakiraho urebe nakweretse yuko ikigaragara amababa ashobora kuba yarakubiswe n'iriya ryo hejuru reba handitse ijambo CH4 aba ari kuri YouTube murabibona iyo biza kuba hararashwe aya mababa y'inyuma iyi drone ntabwo yari kongera gusubira aho yahiye ntabwo yari kugenda kuko ariya akontorora ku kuba wayiha icyerekezo ijyamo yabwira nk'aho mu bihuru yes iyo ikubitwaye amababa yo mu mbavu aya ngaya maremare agaragaza balance nabwo yashoboraga kutagerayo ikigaragara ni kariya kababa ko hejuru natwo ni tubiri sibyo natwo tuyifasha balance ariko ntabwo ari cyane nk'aya y'inyuma ni ukuvuga ngo rero kariya kababa niko kavuyeho turumvikana icya kabiri rero impamvu mvuga ko ariko kuko iyi drone yiza kuba yarakubiswe muri iri baba rinini rifite intwaro muri beri cyangwa se mu nda yaryo sibyo iriho ziriya mizayiro yakabaye yarahiye
sinzi niba unyumva neza rero koloneli rapide yikubise ibaba drone hasiga kari akababa ko hejuru iragenda kubera iyo impact icyo bita kinetic impact akuko ko nzi nagenda kwigisha physics ntazamenya kurasayo iyo biragwa rero kurasa drone ngingi nanone rapide ni rapide Antuka rapide na maje na de brigade. None ikigaragara cyo batashigice cya drone. Ni batwereke igenda. Ibaba yarisigaranye ariko aravuga ati iyi ni yangu. Ngo rero kuretse gato. Ababona kuri YouTube. Ikigaragara cyo nuko iyi drone ishobora kuba yarasubiyeyo ariko yajegeye. Sibyo? Ubwo nuko bavuga yakubiswe na high kinetic object. Ete nta wamenya niba ntago batubwiye cyo Colonel Rapide yarashishije. Niba ari imbunda zisanzwe zingizi abara ni zidasanzwe cyangwa se niba yarayikubise misire nawe akayikubita ibaba ishyamba zifite za misire se nta wabimenye ariko ikigaragara cyo bakwereke n'amafoto ya koroneli rapide hari abantu barimo bavuga sinzi niba wakumva amajwi bavuga ati mujyane kizimya moto ariko bose ariko cyo muri iki gihe bagiye kuzimisha amaboko bari naga kwizimisha amaboko uretse gato muri iki gihe cya uretse mbanze mbazane bavuga ariko se bariya ngomba ko ari bukavu baramaze kumwanga maji Siamwange na ile nani ya yulu ule nani? Ya. Kanaisha? Where is the machine please? Yes, maybe more. Maybe. No more. No more, normal. Yes, no, normal. Anje sandi na unjo ya ovyo. Bane naba kia mulupango. Please, yes. Itafunga mulango. Kanaisha. Ngabanti nsandi nawe ni ovyo. Bana nakirya muri cya kizu. Baragifungira ndani. Binyumukije ane ngo baraturo mu cyamiraje mu ngwe. Kamerongura. Uramwibuka? Ndibyo rero ngo ukongira ngo hari ikindi narenza hose bwana. Narenza iki? Akatwumve ndabona hari abantu bashobora kuba bavugana n'izi zitandukanye ariko icyo mbona option ebyiri nepotese ibyo dukora ni nepotese ya mbere iyi drone nuko ikigaragara cyo barashe akaba barasha akababa n'ikimenyimenyi kugira ngo hano nakwereke Colonel Rapide afite ibaba rye ryayo sibyo bamubonye ariko Rapide Thomas guri ni ryabona kweretse apandi ritanga ntuza yakoreje ukashingutse aha kuko iyo irasa kwita rimwe ry'inyuma byari bigoye kwiyobora kuko icyo gihe biragoye iyo arasa iri mu kwaha ntari kugira balance nabwo yari kugwa bivuga ngo iyo yikubise kare akababa ayivana hi baba ihasiga ibaba asigara ni baba ariko iragenda kubw'amahirwe iguye ndavuga kubw'amahirwe ya Colonel Rapide iguye irashya aba nabo ntibatinda gufata icyemezo cyo kwigaragaza bagaragaza iko kuko yahiye babahaye umwanzi murari akaza insirikare anyway bije rwo guko ikindi nuko yiza kubera arashwe nyine mu bundi buryo busanzwe izo scenario byiri zari gushoboka